yakunzwe n'abantu babarirwa muri za miliyoni, yagize izina rikomeye kurusha igihugu cye, ariko inyuma y'icyubahiro n'urumuri hari ubuzima bwuzuye agahinda n'ibibazo. Uyu ni umwe mu musitari mwakunze muri benshi ku isi hose, umwami w'umuziki Michael Jackson. Muraho neza, kanizera yuko mumeze neza. Nk'ibisanzwe uyu ni Mugisha nyawe, ngarutse nanone mbagezaho za nkuru nsanzwe mbagezaho zidasanzwe. Uyu munsi ngarukanye n'umusitari mwakunze witwa Michael Jackson, umwami w'umuziki muramuzi, mwaramukunze cyane. Uyu munsi nkuzaniye byinshi kuri we, nizere ko wamaze gukanda subscribe kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye hano ku isi dutuye. Reka dutangire. Michael Jackson yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Gary ku itariki 29 Kanama mu 1958. Yavukiye mu muryango w'abana benshi, ubuzima bukomeye. Se yamutozaga umuziki akiri muto cyane. Rimwe na rimwe bikabamo igitutu gikabije akiri umwana. Yatangiye kuririmba akiri muto, yabaye icyamamare atarakura, ntiyigeze agira ubwana busanzwe. Michael Jackson yaje kuba icyamamare ku isi hose, indirimbo ze zirumvikana hose, imbyino ze zirigurishwa n'abato n'abakuru. Yabaye umuntu wa mbere ugurishije umuziki cyane ku isi. Yiswe umwami w'umuziki wa pop, ubwo ndavuga hip hop. Nubwo yakundwaga cyane, yari umuntu wigunze, yari afite ibibazo by'ihungabana. Itangazamakuru ryamukurikiranye umunsi ku wundi, yahindutse ishusho ku buryo abantu batari bakimumenya nk'umuntu ahubwo nk'igicuruzwa. Michael Jackson yahuye n'ibirego bikomeye byangije izina rye. Nubwo yagiye ashinga, nta gihamya cyigeze kimuhama mu nkiko. Ibi byagize ingaruka ku mutima we no ku buzima bwe. Ku itariki 25 Kamena 2009, Michael Jackson yaje kwitaba Imana. Isi yose irahagarara. Yasize umuziki utazapfa mu muco w'imbyino, izina rizahora rivugwa. Nubwo yapfuye, izina rye riracyariho. Iyo yari inkuru Jackson. Ukeneye kumva izindi nkuru z'abandi basitari cyangwa se abantu bagiye bakora ibidasanzwe, kora subscribe kugira ngo izindi video nk'izo uzajye uzibona mu ba mbere. Njye ndabakunda cyane, yari Mugisha nyawe. Ciao ciao.